ikoranabuhanga ku masoko, cyane cyane ko ibi byose tuba dufite icyo nibandaho nibanda kuba cyujuje ubuziranenge, kuba cyujuje amategeko ari ayo mu gihugu ndetse no hanze, kugira ngo dushobore kwinjira ku masoko yo hanze tugomba no kubahiriza ibisabwa hanze. Murakoze cyane, mugarutse kuri icyo kintu cy'akarusho mwapfunyitse mu makanete. Ni nacyo twagira ngo twibandeho cyane, kuko kare minisitiri w'ubucuruzi n'inganda ubwo yasuraga amastandi atandukanye, yabashishikarizaga by'umwihariko abantu bakora ibintu bikorerwa mu Rwanda kuba barenga isoko ry'imbere mu gihugu bakajya no hanze. Namwe gupfunyika akarusho muri iyi ambaraje, mwaho ni mufite gahunda yo gutagetinga n'isoko mpuzamahanga? Aho ngaho rwose ntabwo ari ngibyiga ku isoko mpuzamahanga nsanzwe, niyo kuko agashya ari uburyo kagendagamo nawo birebye nakwishimira ko hari indi ntera tugezeho. Nawe urumva kuba kari gafunze muri plastike, ni icyo gihe cyacyo twaremeraga, ariko uyu munsi amunsi igeze no kugendana n'igihe. Aha ngaha ni ukubyigaragaza kuko twakamurikaga aha ngaha kahise gatangira gukora ku masoko ari ayo mu gihugu ahantu hatandukanye, abo muri East Africa bambwiye ko kagezeyo ndetse no hanze ba mbere bakagejeje Buraya, bakagejeje muri Amerika. Birihuta cyane cyane ko noneho n'ikintu nishimira ni uko dusigaye ducuruza akabanga online, n'akaba akarusho rero afunze neza ku buryo navugira tukohereza hirya no hino ku buryo nabyo isoko ryizeye, natwe tukaba bamwe mu banyarwanda bafite product tuzaba twohereza hanze bikinjiza amadovize yunganira mu yandi y'abanyarwanda yunjiza, natwe tukiyumvamo hanyuma. Umuntu yakwibaza kuri ako gafunga muri kanete, muriteguye neza kuko birasa nk'aho bigiye kongera isoko mpuzamahanga, muriteguye ku buryo biteguye kuri hanze bizahaza isoko mpuzamahanga? None se kuva nashyira product zose ku isoko, hari ndahagarara kandi ndakuraho umugezi urwibutso, ukamenya agashya, ukamenya akarusho, akabanga, akanuso, akaryoshye, akacu, akiwacu, akandi, akarabo, nta kintu na kimwe mugize tuboneretse, nta na kimwe kirahagarara. Nanjye rero mba nagiye kubishyiraho n'amaji nareba ku mezi ku mushinga uteye, hanyuma nkabona ububihinduze aha ngaha. Ushinga ubu maze igihe ariko ngiye ndamwiga, ariko kigihesha. Nacyo ni kimwe mba numva
akava mu ngo afite akantu gashya, ikintu gishyikira ku isoko, kuganira mu byo afite. Nta nubwo kandi buri gihe agomba kuba ari ikinyobwa cyangwa ikiribwa. Ushobora kumbwira ngo uyu mwaka nungutse seritifika ya halali, iyo dufite ku kabaho. Uyu mwaka nungutse ayizo, iyi n'iyi. Bitewe n'uko umuntu arinda agakora, ukayigeraho bakagusengera. Aba ari ikintu gikomeye cyane rero mpuzamahanga ku masoko, cyane cyane ko ibintu byose tuba dufite icyo nibanaho nibanaho kuba cyujuje ubuziranenge, kuba cyujuje amategeko ari ayo mu gihugu ndetse no hanze, kugira ngo dushobore kwinjira ku masoko yo hanze tugomba no kubahiriza ibisabwa hanze, dore ko umudage nabonye yuko bimaze kubonayo ko ayo masoko tuba tuyitabira. Sinabonye ibikombe nubwo amasoko yitabira mu Bufaransa, mu Bwongereza, muri Amerika hose no kubajya mu mihango nk'iyo mu gukoresha bakwishimira karite cyagezweho cyangwa se ari ikintu cya inovasiyo nageze nakoze. Urugero nk'igikombe cyo mu Bwongereza ni uko bari bakoze ubushakashatsi bakabona ko hari umunyarwanda wahinze bizaba Gerard nk'umuntu nk'umwe mu bantu bitabiriye iri murikagurisha, navuga inshuro nyinshi, twagira ngo noneho muduhe nka rekomandasiyo cyangwa se ibyo mwabonye nimba bihari bitagenda mubona byazakosoka mu imurikagurisha ritaha. Icyo navuga se ko namwe murabizi imimerere y'igihugu cyacu, uko batuvura buri gihe, uko batwigisha, icya mbere na mbere uko Made in Rwanda igenda yiyongera mu banyarwanda banyuranye byo gushimira. Gukosora si ugukosora ahubwo kubigisha no guhozaho, kuko turacyakeneye cyane. Hari abashinze inganda, hari ibyaguzwe, hari abadoda imyenda, hari abadoda inkweto, hari amabumba, ibindi bintu binyuranye, hari natwe turi mu biribwa n'ibinyobwa. Ariko si ukwigisha abanyenganda gusa bashingana, ahubwo n'ababikoresha na bo ni uguhozaho. Cyane cyane dushyigikira imyumvire myiza ijyaniranye n'imiyoborere myiza ituma ibyo byose bigeraho, twigishwa mu buryo bw'abatwigisha, kunoza umurimo, kwiha agaciro, kuba inyangamugayo, icyo ukoze ukagikora neza ugacuruza, tukareba isoko riryo mu gihugu ndetse no hanze. Ibyo byose rero usanga abanyarwanda impande zose nkurikije n'abaje kumurika usanga hari inkera baba bagenda bageraho. Bityo rero icyo nashishikariza abantu kwitabira kurushaho, ukababwira ikintu kiboneka cyane mu imurikagurisha. Iyo witabiriye imurikagurisha cyane cyane ikigaragaramo ni uko uri umunyamatsiko. Umunyamatsiko ni ugira ubushakashatsi kugira ngo urebe ngo ibyo nageze ku rwego, ibyo ntarageraho abandi bafite bigeze ku rwego. Ubushakashatsi, ubukorikori n'ubutunzi kubera indege ntabwo zakorewe mu bwato imodoka ntizakorewe mu bwato, kandi ubona ko n'uno munsi bakomeza kugenda babikora banoza kurusha. Nicyo rero ikimurikagurisha turashishikariza cyane abanyemari, abaturage muri rusange, bafite ubushobozi n'uwo udafite ubushobozi ariko afite amahirwe yo kuba yashobora kuhagera asohokamo hari ikintu ajyanye ari mu bwenge. Nyuma y'ibyo rero bakomeza no kubashishikariza kuza gusura ku Nyirangarama, ibikorwa binyuranye kuko dufite inganda
bitangire gukuko ufata ikigoro ukagihindura bifu ufata urusenda ruhindura umusima mwiri ufata amata n'inkeri ukavanamo ibyo bita yawurute bakabyuka gutyo noneho bagatangira gukangura kuko iyo mubona abazungu igihe cyose bagenda bakeneye ibintu abashinzwe uko bagenda bagera ku bintu babitangira ari batari bafite ibyo bigiraho nanjye rero ntabwo nabona bahita gusanga nibo ndigisha ahubwo nicyo cyatumye gusanga iryo shuri abafitemo abana 600 mu mwaka baba bagenda bafite bagomba kwishyurira kugira ngo ndebe ko harimo abanyamatsiko bazaboneka muri abo ngabo iyo bataba bose ariko bakagira babonekamo ndetse nkanashyiraho n'inkunga yo kwishyura minerivari kugira ngo n'ababyeyi babo nabo bashobore kuba hafi batuma abana badafite kirera niba abana bafite ibo batishoboye ariko n'abafite ababyeyi bishoboye ariko nabo bose tugahura kugira ngo turebe uburyo twiyubaka aho ni nabo dukorera no mu korosi yayo nta kugira ngo he kugira ngo rusigara abo nibo b'ababyeyi duhe imbuto kugira ngo nabo bahinge kandi tubahe isuku abo nibo b'ababyeyi nabo ubu basigaye bishyura mituweli bakayishyura igihe kandi kanakwishaka rero bikanshimisha kumva ko izo ngana dufite ziri hari amahoro hari umutekano kandi nabyo tujyanira nyine twese batugezeho kandi ari nazo nshingano ubundi umushoramari yakwiha ko igihugu gikizwa n'abaturage bacyo ubukungu bw'igihugu ni abaturage bacyo n'umutungo wabo niyo mpamvu rero nibanda ku baturage cyangwa abaturage nanjye ngira uruhare aho amaboko yanjye agera kubaka bakajya mbere bagatunga bakajijuka bakaba inzobere mu kwiga cyacu ejo hazaza na cyo ugasanga kiri ku muhanda n'ibindi bihugu bindi bikorwa hanyuma biteye imbere kandi buri wese yizera neza uko mukora ntabwo mukora ngenyine kuko uzi ko n'abandi banyarwanda mu bindi bice by'igihugu hirya no hino n'abatarabigeraho ariko nicyo cyifuza ko nabo bakabikoze n'ababikoze tugakomeza munsi tukajyanirana buri wese akora icyo agomba gukora nk'umunyarwanda bityo ubumwe bwacu hari impinduka zabayeho muri Expo bajyaga bayifungura hari bamwe twagiye tugana bakavuga ko byari byiza kuko ngo byatumaga itangazamakuru ritari bivuga mwebwe mubona kiriya cyifuzo cyabayeho cyo guhindura zimwe mu mpinduka mubona nta ngaruka bifite kudafungura inzego za leta ngo zibera ko ikoranabuhanga n'iterambere aho buri wese ageza mu bwenge bwatekereza hari abandi bacungurira ntegereje kuzareba icyo kintu gishya nyine urumva twari dusanzwe tumenyere ko tugira umunsi wo gufungura abayobozi b'inzego zose bakaza bakadufungura tugatangira none rero ubungubu bararetse tuza gutyo gusa wenda harimo ikindi kintu gishya ngiye mba gitegereje nanjye mba mfite amatsiko nk'uko mumbajije kugira ngo ndebe ngo turimo kwerekeza nk'izi ni iyo ibintu bishya bije nditonda nkoroshya nkatega amatwi nk'abandi hanyuma tukazareba ikizavamo cyaba cyiza tugakomeza kujyana na cyo twabona cyazana ibibazo natwe tugasaba ngo tukabiganiraho tugatangira kubona mu gihe kibazo ubwo rero nabo mwese dufatanire mu kubyibazaho nanjye nanone tugaruke ku ruganda rwanyu mumaze kugira product nyinshi cyane musohora kandi mukeneye no kwamamaza uburyo mukoresha muzamamaza kugira ngo abanyarwanda bazimenye abanyamahanga bazimenye mubona buhagije cyangwa hari ubundi buryo muri gutegura mwe ubwanyu mwakoresha nka rwiyemezamirimo umaze gufata intera ndende bwo kugira ngo mujye mwamamaza ibicuruzwa byanyu cyane cyane ko nta
cyangwa hari ahandi hagutse niyo mpamvu ntakubwira ngo byose narabirangije kandi umubona tekinoloji igenda ivuka buri mwaka buri mwaka nkange mfite ibyanjye buri mwaka bivuka n'abandi bakagira ibyabo bivuka icy'ingenzi ni uko kudasiba mu bikorwa nk'ibyo si uko nta bizasiba kugira porodakiti zanyu muhereza hanze natubwira challenge mwahura nazo wenda ku bijyanye na transport kuko ni kuri gushoboka cyangwa se wenda n'amahirwe mwamuhabwa ngo ku ruhande rwa leta ku rwego rwo kwimakaza made in Rwanda ndabisobanukiwe cyane kuko izi porodakiti iyo ndangije kugira ibyo mbona nshyira ku isoko kuko navuze nti aka bantu online baragakomanda barafakura nanone transport kugenda n'indege Nakoze cyane.